dutangiye nshaka kubereka yuko mu buzima mu rugamba turwana rwa buri munsi hari igihe abo mwarwananaga bakujugunya kubera yuko inyungu bari bagutezemo batazibonye, ariko amahirwe iyo uguye mu biganza byiza, ndashaka kuvuga ibiganza by'Imana, iyo abantu bakujugunye, abo mwarwananaga urugamba bakagutererana, ntuzagire ngo ibintu birarangiye, haba hakiri ibyiringiro mu rugamba. Kugira ngo uneshe, ntukajye ugira ikintu cyose usembura utabanje kwiyegereza Imana. Ndashaka kubaza abantu bubatse hano, gushaka ni urugamba sirwo? Ni urugamba. Uzirinde gutera intambwe yo gushaka utabanze kugisha Uwiteka inama. Ndashaka kubabaza, uyu munsi mukurikije uko ubuzima bwubatse, gushaka iseta yo gukoreraho no kuyibona ni urugamba sirwo? Uzirinde gupfa guhubuka ngo ugiye kujya mu mikorere utabanje kugisha Uwiteka inama. Uyu munsi niba ushaka kutazakorwa n'isoni no kugira ngo abantu bazaguseke, iyi niyo tekinike. Reka mbabwire ikintu kibabaje. Satani ajya akoresha abantu, Satani akajyana abantu mu byaha, Satani akagutegurira ubuzima akabushyira imbere yawe akakwahagiza, ariko birangira Satani agutaye. Mpamvu uzajya kubona umuntu abaye indaya, atangiye akora muri hoteli, ari indaya muri hoteli, asambana n'abazungu, amanuka ku rwego, Satani amumanura, agasura kamara kumushirana, Satani agahita kuzana akagukubita ahantu mu kabari banyweramo za zindi zitwa mukubita ugire gute, mukubita umwice. Umuntu wese akazaza akwegera na wa undi nk'urwagwa arimo kuvuga ati truwasa yanjye ndayafite hano. Nuko Satani ahemba, iyo akumazemo ubuntu arajugunya. Nshuti z'Imana, nagira mbabwire ngo umuntu udashobora kujugunya umuntu ni Imana yonyine. Ariko mumenye ko muri uru rugamba turimo, uko tugenda twegera imbere, urugamba rwanga abantu bazajugunywa. Hari amagambo yanteye ubwoba nasomye mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye kuri paji ya 14. Ayo magambo aravuga ngo mu ntambara ikomeye iheruka, Satani azakoresha ayo matwara agaragaza uwo mutima w'ubugome kandi aharanire kugera kuri izo ntego ze nk'uko yabigenje mu bihe byashize. Ibyabayeho kera nibyo bizongera bibeho, uretse ko intambara yo mu gihe kizazayo izagaragaramo akaga gakaze iyi si itigeze inyuramo mbere hose. Ubushukanyi bwa Satani buzarushaho kubamo ubucakura kandi azarushaho kugaba ibitero bye mu buryo bwimazeyo kugira ngo abone uko yayobya n'intore niba bigize gute bishoboka. Ubu rero iyo Imana uyishyize ku ruhande rero, usigara mu ntambara yawe wenyine ikureba itareba undi muntu. Ubu hari abantu barimo kurwana intambara zo mu rugo bazirwana bonyine kuko bajya gukora ubukwe Imana barayirukanye mu buzima bwabo. Kubw'ibyo rero barimo bararwana intambara zabo. Umugabo yanyahagije ariko ndahangana nawe tu so ni intambara zanyu. Buriya nagira ngo mbasabe mwa bantu, shaka uburyo uzirinda kwigiza y'Imana ngo wishakire umuntu muzafatanya intambara Imana itarimo. Ntago bizakunda. Aba bagabo murimo kubona barimo barabwiriza inzira y'agakiza, nyamara mubeseriye mubumvire, ubwo wavumbura ko ari dayimoni. Kubw'ibyo rero ntibitangaje ko na Satani yihindura marayika w'iki umucyo. Tugiye kuzaza twakira abantu mu ngo zacu baje kutubwira amasezerano y'Imana. Imana yakuntumyeho, ufite akanya gato ngo tuganire, ni iminota mike ariko ndimo ndihuta ku kazi. Akicara, urabizi ko umaze iminsi ufite ibibazo, Satani amaze iminsi akugerageza cyane, ariko nagira ngo mbabaze, muri uko twicaye hari umuntu Satani yoroheye muri no minsi? Haguruka nkwibarize. Ubu umuntu aramutse akubwiye akakubwira ati Satani yarahagurutse muri aya mezi 2 yarasheze akumereye nabi, ariko Imana irambwiye ngo guturuka izi saha birakemutse, ubu maze amezi 2 worohewe? Singuriya se? Icyo nagira ngo mbabwire yicarire, Satani agiye guhindura tekinike. Tugiye kwakira abahanuzi b'ibinyoma mu ngo zacu, tugiye kwakira ababwiriza bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo nk'iziki, nk'iz'ubushye. Aza kurebe akubwira ati ngiye kugusengera nirukana abadayimoni batuma umugabo wawe atahatinze, naho yaje kurutahamo. Uzashiduke usigaye uri umugore we mu buryo utazi, warabaye indaya ye. Igikenewe rero ni iki? Nuko umwuka wari uri muri Paulo umanukira muri wowe, ukagera ukicara ukavuga ngo amagambo nubwo ari meza, nubwo bigaragara ko ari umurimo w'Imana, ntibishoboka ko twarangaye Satani akinjira. Paulo yahise abwira dayimoni ngo muve mu uyu mukobwa, kandi uyu mukobwa yari amaze iminsi agenda inyuma ya Paulo. Ntago abantu bose bavuga Imana ari abakozi bayo, ntago abantu bose bavuga ko Imana ibohereje ari ibibohereje. Ntabwo kuba umuntu ari kuri televiziyo no kuri radio avuga ibintu by'Imana bivuze ngo ni umuntu w'Imana. Bigukeneye kugira icyo bita self assessment. Umugore aragenda ariyoberanya,
buriya umudamu ashobora kwiyoberanya mugahurira Nyabugogo ntumumenye ari n'uwawe. Ubuse aramutse akubisemo cya kintu bya bintu by'ibisatsi bambara n'ibiki, akubisemo biriya bintu by'ibitentire, yarangiza agahita akubitaho, hari amaherena basigaye bambara batiriwe bapfumura, kwizura agakubitaho ikindi kintu cy'iherena n'iki, yarangiza agahindura ingenda akambara urukoti n'icyo umusize mu rugo ari umukecuru wamumenye. Hari abakecuru bajya bitamurura ku buryo rwose umuntu w'umusore amwegera yiteye na bya birangi basigaye bitera, kamubwira ati sister wampaye akanimero se. Iyo rero muganira ari igihe ujya kureba ukabona mu menyo ugasanga amenyo yarihengetse andi yarakutse, utangira kwibaza. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ntacyo waba, simbuka abamarayika b'Imana barakuramira. Ikigeragezo cyo kwirekura mu bintu ibyo ari byo byose, ujya kuganira n'umuntu akakubwira ngo njyewe Imana mbana nayo ku buryo nshobora kujya mu kabyiniro nkararamo abantu bakabyina bakanywa inzoga bugacya njyewe nta cyaha nkoze, ndi hehe? Mu kabyiniro. Satani abakubwiye ngo simbuka kuko yategetse ko abamarayika bazagira gute. Ubu dufite abantu bishyira mu kaga kandi bitari ngombwa. Dufite abantu Satani arimo kuzamukira kunda nkuko yabikoze muri Edeni, ni nako yabigenje igihe yahuraga na Yesu. Yaramubwiye ngo niba uri umwana w'Imana hindura amabuye imitsima ugire gute. Kandi koko Yesu yarashonje, ariko Yesu yaravuze ngo umuntu ntatungwa n'umutsima yego atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'iki. None muri ino minsi turimo turiba